Nanone mbasoza mbifuriza kugubwa neza mwese abakunzi ba Balance Drive TV, mukomeze kugira amahoro kandi mukomeze kumva mutuje muri mwe, kandi Imana ikomeze kubaha imigisha mu byo mukora byose. Rero nanone mugiye kubana na Aurore Antoinette Niyonkuru, rero turakomeje namwe kubera isomo. Umunsi umwe umusore w'imyaka 24 yari kumwe na papa we bari muri gare ya moshi, barimo bagenda guhana urugendo bari barimo. Noneho uwo musore niko kureba hanze ya gari ya moshi mu idirishya, arasakuza cyane ati papa, ati dore ibiti biri kugenda bigendana natwe bigenda bisigara inyuma yacu. Papa we yaramurebye aramwenyura. Hanyuma hirya yabo hari couple y'umusore n'umukobwa, ubona ko bakiri batoya. Hanyuma niko kurebana bati none se ubu uriya muhungu uri musakuza kuriya afite imyitwarire nk'iy'abana, buriya yagiye amenya ko akuze. Ubwo ngubwo papa we yarabikoreye nyine aratuza. Hanyuma wa mwana yongera gusakuza cyane ati papa, reba ibicukuntu biri kugenda bigendana natwe. Hirya yabo hari nanone couple y'umugabo n'umugore, bo ntibabashije kubyihanganira, bahise babwira papa w'uwo musore bati niko muze, ubu ngubu ntabwo ubona ko umwana afite ikibazo, wazamufasha kumujyana kwa muganga. Uwo musaza yarabarebye aramwenyura, arangije arababwira ati ibyo mumbwiye narabikoze, kuko ubu tuvuye kwa muganga umwana wanjye kuva yavuka ntabwo yigeze areba n'umunsi n'umwe. Rero uyu munsi nibwo yabashije kubona amaso, ubu ngubu ari kureba. Rero aha ngaha isomo tugomba gukuramo n'uko ntabwo dukwiriye kujya ducira abantu imanza tutaramenya mbese bameze bate, kuko ntabwo uzi icyo bisaba umuntu kugira ngo abashe kubyuka abe ameze uko nguko ameze. Ntabwo uzi icyo bimusaba kugira ngo abashe mbese kuba yakumva yishimye mu buzima bwe. Ntabwo uzi ikintu bimusaba kuba umuntu yaba ari kwiyumva uko kuntu yiyumva. Kenshi duhura n'ibibazo byinshi tuba twara, mbese buri muntu agira inkuru ye mu buzima abasha kuba yakubwira. Ariko ni byiza yuko mbere yo gucira abantu imanza banza ubumve, aho kumucira imanza banza umubaza uti ese uko kuntu umeze ubiterwa n'iki. Aho kumucira imanza utazi impamvu bimutera, ntabwo muzi ese kuba ameze atyo ni iyihe mpamvu iri kubimutera. Akenshi duhura n'ibibazo bitandukanye, ariko ni byiza yuko tugomba kwiga kumva abantu bose, kuko uyu munsi aba ari we ariko ejo ni wowe. Ubwo rero mbere yuko ujya gucira umuntu urubanza, banza umumenye, umenye uko ameze, umenye impamvu bimutera, hanyuma nuyimenya ndabizi yuko utazigiye umucira urubanza. Usanga umuntu yicara akareba umuntu akavuga ati dore uko cyabaye, ati se buriya kimeze gite, cyagiye kigenda neza kigenda gishinyika, ati ndebe ati buriya aba yumva ameze. Nyamara wasanga muri uko guseka ari byo bimufasha kwibagirwa mbese ubuzima babayemo, bikamufasha kumva ari undi muntu mushya, bikamufasha gusabana n'abandi, bikamufasha kwishima. Ugasanga undi muntu arebye umuntu ati dore ukuntu gikora kijunja, se buriya yumva ameze ate, afite ubuhe burwayi, se buriya ntabwo wasanga ari n'ikiragi. Umva mbese kuko hari igihe uko kwicara mbese ameze uko kwicara atuje nanone ari byo bimufasha.
uko yajya mbese ugasanga aragiye wenda niba ari kuvuga n'abantu benshi ugasanga biramubangamira ugasanga we mu kubaho yumva tuje yumva yuko ari cyo kintu kimufasha ugasanga undi wenda nk'urugero ugasanga uravuze ngo kureba ukuntu nguriya muntu urasubira byenda yambaye yagiye abimeze ati cyangwa ibukuntu mbese ibukuntu kare kuntagaragara ibukuntu ibuku ugasangura mubuze umuciriye ubaza ngo reba ukuntu ameze ariko mu by'ukuri uko kuntu ameze ntago ari wowe wabyigize rimwe nari musanga niba ari uko kuntu ameze ngo afite imyenda itameshe ngaranuka yabuze n'igice kimwe cy'ijana cyamugurira isabune ngo abashe yabuze nayo mavuta yo kwisiga agahumure nk'uko ubishaka cyangwa nk'uko wameze ariko nagira ngo nkubwire yuko wacira imanza abantu wabigenze nta na rimwe abantu bazigera bamera nk'uko ushaka ngo babeho mu buzima wumva ushaka wumva ushaka kubabonamo kandi nta na rimwe abantu bazigera bagufata wowe nk'uko urashaka ntabwo uzigera umera nk'uko abantu bashaka nta n'ubwo uzigera nta n'ubwo abantu bazigera bamera nk'uko ushaka rero ni byiza yuko twiga kubana n'abantu bose ahubwo se mbere yo kubacira urubanza ngo bamenye ahubwo banza imenye ngo ese ndabafasha iki cyangwa ndabigenza nte ni kugira ngo mbanze mbese ubanze ubumve kuko buri ikintu cya mbere ntabwo ari ugucira umuntu urubanza ikintu cya mbere ni ukubanza ukamwumva ukamenya n'icyo wamufasha mu kugira ngo abashe mbese guhindura ibyo bintu wumva mbese utifuza nk'urwo rugero nari mbahaye ngo umuntu ngaranuka ngo yambaye ibyenda bikomeje wakoze iki ngo ubashe kumubonera ibyo byangombwa mu kugira ngo abashe guhumura neza abashe kugira mbese iyo myenda guhumura neza imyenda imeshe aho gucira umuntu urubanza banza umwuka ubanza umenye n'icyo wamufasha mbere yo kumucira urubanza kuko umucira urubanza ntacyo bigufasha ntacyo bizafasha ucira urubanza ahubwo icyo bigufasha nyine ni ukwicara ugumye umutaho umwanya umutekereza gusa aho kumusanga urubanza kimutera uko kuntu ameze hanyuma ugire icyo umutekereza